Dutangiye filime yacu, ni igice cya kabiri. Twasize igice cya mbere uyu mugabo umukire ari kugenda asoma umukozi we, urukundo rutangiye kugenda rushinga imizi gake gakeya. Bukeye bwaho rero umukozi yarakomeje araryama, ariko bosi yari yazindutse aragenda. Kumbi yagiye kumutegurira amafunguro kugira ngo amuhe keya. Yaramukunze cyane ku buryo atakikoza umugore we, asigaye arara mu cyumba cy'umukozi. Arangije nuko yaje ahangaha ategura amafunguro, ayategurira umukozi. Umukozi ati: "None se iyo nkajya guteka koko, kuki wiruhije koko?" Undi ati: "Oya, none se ntabwo uzi ko urwaye? Urarwaye, nta mpamvu yo kukurushya." Wa mugabo rero avuye mu cyumba cy'umukozi yagarutse mu cyumba cye, ni mu gitondo, ariko umugore amuzi inyuma, aza amutonganya ati: "Niko waraye hehe? Ariko wa mugabo twashakanye unkunda cyangwa?" Undi ati: "Se ntabwo naje ahangaha hanyuma ukansubizayo? Nahise nigendera." Bukeye bwaho umugore yaje kugisha inama mugenzi we ati: "Niko uzi ko umugabo wanjye asigaye arara mu cyumba cy'umukozi koko?" Undi ati: "Yewe, buriya rero wasanga ari uko utabyara. Abagabo benshi barabigira. Buriya usanga nyine rimwe na rimwe yifuza no kubyara, wasanga rero yifuza gutera inda uriya mukozi. Ahubwo nyine witonde barakwereka." Hashize amezi 2 rero twagarutse ahangaha, umukecuru yafashe umukobwa bajya kwa muganga, yumvaga atameze neza, bajya kwivuza. Bageze ahangaha ati: "Niko se basanze arwaye iki? Bimeze bite?" Umukecuru wumva amagambo gake gakeya ati: "Yewe, bamupimye ibizami byose nyine, hanyuma nagiye kubona nyine mbona bafashe ikinkari, hanyuma nyine n'umusarane." Akibivuga dore umugore yarahingutse aza kumva ibyo ari byo, ati: "Hanyuma nyine bafatana malariya, bafata n'igikororwa, hanyuma baragenda bafata rwose n'amaraso." Hati hanyuma se umukecuru ati: "Rero basanze nyine mu by'ukuri mu nkari ze nyine basanze atwite." Yewe data we, wa mugabo kuva yararana n'umukozi yamuteye inda. Umugabo ati: "Ngo aratwite?" Umukecuru ati: "Basanze atwite." Umugabo ati: "Ye, aratwite." Umugabo yarishimye, aza ahangaha, aza asatira umukozi ati: "Yewe data we!" Aramufata, aramuterura, aramusimbiza imbere y'umugore. Umugore yarumiwe, aratangara. Dore umugabo ibyishimo byari byose, yateye umukozi inda kubera umugore ntabwo yabyaraga, none undebere agize amahirwe amuteye inda. Ati: "Niko uratwite? Uratwite nibyo cyangwa si byo, mukecuru? Nibyo cyangwa urambeshya koko? Yewe data we, mbwira, aratwite? Yewe data, Imana yanjye we, ese ubu nzamuha iki koko? Nzamuhemba iki? Nzamuhemba iki? Imana irakoze, Imana irakoze we! Chéri wanjye, madamu wanjye, Imana impaye umwana. Dore aratwite, wa mukozi namuteye inda. Imana ikoze ibitangaza bikomeye cyane. Chéri, ntabwo wishimye basi? Ntabwo wishimye?" Urebe arabwira umugore, umugore ntabyara, araza aramufata: "Chéri, Imana iduhaye umwana, iduhaye umwana yo! Imana ihabwa icyubahiro, Imana Yakobo na Isaka na Aburahamu irabikoze, irabikoze, irabikoze." Uko umugabo aserebura, uwo mugore umujinya waramwishe, abura aho areba. Undebera umugore, dore agahinda, akababaro. Ku ruhande umugabo araserebura ati: "Imana irabikoze we, Imana irabikoze, ngiye kuba papa w'umwana." Tuvuye aho rero, wa mukozi yaje mu cyumba aricara na mama we. Mama we yatunguwe cyane uburyo umugabo yitwaye, ariko nyine byaranamushimishije nyine ku rundi ruhande, birumvikana. Ariko umukozi bisa naho yagize ikibazo atari mama: "Reka nkubaze, ubu se nzabigenza gute? Uriya mugabo ko ashaka umwana cyane, akaba yaranteye inda, ko afite undi mugore, nzabigenza gute?" Nyina ati: "Mwana wanjye, nyine ubwo uzaba ahangaha, ariko uriya mugore ntabyara, ntazo ntibibona wowe." Urebe umukecuru yari yaramaze kubona ko uriya mugore atabyara. Kumbe dore umugore bukeye bwaho yaje mu cyumba, arigunga, ajya muri telefone. Umugabo araza ati: "Chéri, none se mbwira, nakoze amakosa koko? Ni amakosa? None se ubu ngubu tumaze imyaka 5 nta rubyaro, ubu nari kwicara gutyo gusa? Imana igiye kuduha umwana, tuzakomeza tubane nta kibazo." Yewe, umugore aramureba hafi kumukubita. Umugabo arangije ajya mu cyumba, ajya kuzana umukozi kugira ngo baganire. Ubu ngubu nyine ni nk'aho ari we mugore kandi mu muryango harimo undi mugore. Ese bizagenda gute? Abagore babiri mu muryango umwe ku mugabo umwe we, umukozi n'umugore w'isezerano. Umugabo ati: "Reka nkubwire, kuva uyu munsi ujye unsaba ikintu cyose ushaka." Kandi ntukirushye, ntukinanize, ngiye gushaka undi mukozi. Bakiri aho ngaho ariko, dore umugore yavuye mu cyumba ameze nk'uwariye amavubi, yariye za bushari, aza aha ngaha, aza asatira umugabo. Ahageze ni uko yamurebye ati: "Niko wa mugabo we, reka nkubaze, ubwo koko iyo ndaya uhisemo kubyarana nayo?" Umugabo ati: "Reka nkubwire chérie, reka nkubwire twubahane, uyu ntabwo ari indaya, urumva agiye kumbyarira umwana." Umugore: "Tuzi n'ikindi wa mugabo we, ntago nzabyemera, ntago nzabyemera." Ava aho ngaho arigendera, ngo ntago azabyemera. Ese azakora iki? Ni umugore. Wa mugabo rero amaze kumenya ko yateye inda, yaragiye ahamagara inshuti ye, baza kunywamo akayoga, baraserebura. Ati: "Niko, uzi ko nateye umukozi wo mu rugo inda sha? Uzi ko nangiye kubyara? Ubu nanjye ngiye kuba nkawe sha, ngiye nyine kuba nyine papa w'umwana." Ati: "Ariko se reka nkubaze, ubwo se umugore wawe rwose bizagenda bite?" Undi araseka ati: "Umugore wanjye se nyine ni ibiki nyine katabyara, binywera inzoga." Kumbi umugore yaturutse inyuma yarabumvirizaga, aza yarakaye, umujinya wageze mu mano no mu misatsi, aza yirukanka. Umugabo ati: "Ndapfuye, wumva amagambo." Umugore ageze aha ati: "Niko wa mugabo we, uri ishitani, uri umugome, uri umwicanyi, mbese nako nta nubwo uri shitani, wowe uri shitani 10 ziri hamwe. Twabanye utankunda, umbeshya beshya, none ngo simbyara, ngo ugiye kubyara ahandi. Urabeshya, urabeshya rwose, ni uko utankundaga, uri kunsebya, urumva ra? Ariko nanjye ntabwo nzabyemera, ntabwo nzabyemera. Ndi umugore w'isezerano, ahangaha ni iwanjye, ntabwo nzabyemera." Barakwereka ikibazo kiravutse mu muryango. Ese bizagenda gute? Hari umugore w'isezerano, umugabo ateye umukozi wo mu rugo inda. Ese amaherezo ni ayahe? Barakwereka umukozi yatangiye ku mwana mu rugo, yewe aba umugore mu rugo, ajya ku meza atangira kurya rwose ibyo kurya byiza. Ariko umugore w'isezerano dore yaraje ahita amumenaho ibyo kurya n'umujinya mwinshi, umuranduranzuzi. Hati uko gasa gusa, aha tuzi n'ikindi, ntabwo umwana wawe nzemera ko avukira ahangaha. Ibyawe na mama wawe, umenye ko muri abarozi, muri abagome, nanjye nzihorera. Ntago wankura ahangaha, uriya mugabo ni uwanjye, urumva twarashakanye. Umukozi ati: "Rwose wintera ubwoba, ntago nagiye kumubwira ngo turyamane, niwe waje aramfata. Niba ntwite rwose ibyo ntabwo ari ibyanjye, genda ubimubaze." Undi ati: "Ni umugabo wanjye, waje ahangaha wishinza. Wowe na mama wawe byari imipango yo kunsenyera, ariko nzabereka uwo ndi we, nzabereka, nzabagirayo." Uwo mugore ari ahangaha ati: "Sinzabyemera." Dore uko yagize umukozi, mwuka mwe, ibyo kurya mu mutwe, imiceri, amasosi. Yasigaye yibaza ati: "Se nzabyarira aha koko cyangwa nigendere mpunge?" Dore umugore yaje mu cyumba n'ubundi afite umujinya. Umugore yasaze, yasizoye, yewe data we! Ese bizagenda gute? Bizaherera hehe? Ese amaherezo ni ayahe? Yaje mu cyumba atangira gusasura ibintu byose, aterera hejuru ati: "Ntabwo nzabyemera, ntabwo nava aha ngaha. Uriya mugabo ndamukunda, ndamukunda, ntabwo rwose nzabyemera ko uriya mukobwa yabyarira aha ngaha. Njyewe ngo simbyara, kubera iki se ubundi njyewe ntabyara? Kubera ikira? Ntabwo ni ukuri kumena nzabyemera. Ubu se njyewe nashatse umugabo mukunze, none ngo simbyara." Yatangiye kurira, ni umugore asuka amarira. Mujye mureba nyamuneka, burya ushobora gusanga nyine mushakanye ntimubyare, ariko muri byose mujye mwihangana, ntimugacane inyuma, si byiza. Ahubwo wenda mwakadubuta nk'umwana mukamurera, ariko mu by'ukuri udaciye inyuma uwo mwashakanye. Umugabo rero ntabwo ari byo yakoze, ahubwo nyuma y'amezi 7 dore wa mukozi inda yabaye nkuru, arakuriwe. Umugabo ari ahangaha atangira kumusatira, akajya aza kumusetsa, akamwitaho nyine kwa kundi bita ku mugore utwite. Burya umugore utwite nyine ugomba kumwitaho cyane kugira ngo yishime, n'umwana uzavuka nyine azavuka afite ubuzima buzima. Do yamuzanye no muri salo mu ntebe, atangira kumukorera ka massage. Ariko mujye mureba uyu mugabo rwose ni romantique, azi gutanga keya. Nawe rero jya uwo mwashakanye, kandi rwose umugore utwite agomba kwitabwaho, akishima, akarya neza. Agasinzira, ntavunishwa, kugira ngo azabyare umwana umeze neza. Umugabo rero agitanga keya, wa mugore yaturutse inyuma, yarwiziritsemo, yanze kuruvamo, yanga gusenya. Yakundaga umugabo cyane, ariko mu by'ukuri ntabwo yabonye urubyaro. Ageze ahangaha, abonye ibyo umugabo ari gukora, agira agahinda. Kumbi na mama w'umukobwa nawe yaturutse inyuma, yitegereza umugabo ibyo ari kugenda akorera umwana we, amuha ka massage mu birenge, azamura, yongera amanura. Umukozi aseka ati: "Yo, aho ngaho chérie, zamura no hejuru gatoya." Ati: "Mana we!" Ati: "No munsi y'ikirenge." Ati: "Rwose aho ku mwana, ku mpfundiko." Umugabo ati: "Se urumva ari byiza se gutya?" Gutya iyo. Undi ati: "Komeza, komeza we." Yewe data we, uko umugore abireba, uko yumva amajwi, noneho umujinya ukagenda ukazamuka, kumva yakica. Ese uri uyu mugore, wakora iki? Wabigenza gute? Ese wakahukana? Ese uri umugabo, wakihanganira umugore utabyara? Ariko inama nziza ni uko wamwihanganira. Niba waramukunze, wamwihanganira, ntumuce inyuma, ntumubabaze, ahubwo mukadobuta, mukarera imfubyi mwokabyaramwe. Nibyo byiza kuruta gutandukana cyangwa se kwangana, gucana inyuma, guhemukirana, kuko burya si byiza gukomeretsa umutima w'umuntu wagukunze ngo ni uko atabyara. Nawe si we, ni amahirwe makeya kandi ku isi bibaho. Dore umugore yararebye, abura icyo akora, arangije nawe arakata, aragenda, nk'uko mukecuru nawe yavuye aha ngaha akagenda. Ese umugore azakora iki? Azabyitwaramo gute? Ese umugabo mu by'ukuri azatunga umwana aha ngaha afite n'undi mugore? Ese umwana azagira amahoro? Ese uyu mugore we azakomeza aba aha ngaha? Abagore babiri, umwe wabyaye n'undi utarabyaye. Komeza urebe filime akantu ku kandi, uzagenda usobanukirwa. Nkwibutsa ko uri kumwe nanjye, Papa Romantique, nk'ibisanzwe. Umukecuru rero amaze kubona byose uko bigenda, yaje mu cyumba, yifata ku myanya ndangakumirwa. Akiri aho ngaho, n'umukobwa we yaje aha ngaha, arakuriwe, kwicara ni ikibazo rwose. Ni umubyeyi, harabura nk'ukwezi kumwe gusa ngo yibaruke, ariko umukecuru ntafite amahoro. Arabona aha ngaha hazaba intambara ikomeye cyane. Nk'uko abyaramwe, nk'umuntu mukuru aratekereza icyo gukora. Umukobwa yarashimye nyine, urumva bose aramukunda, agiye kumubyarira, byari amata abyaye amavuta. Ariko burya si byiza, niba ukora ahantu, ntukagende rwose ngo uryamane n'umugabo wabo cyangwa se umugore wabo, ngo ujye gusenya umuryango. Oya, gusenya umuryango ni bibi, nawe byakugaruka ejo cyangwa ejo bundi. Umukecuru ati: "Mwana wanjye rero, nibyo pe, uratwite kandi n'umugabo aragukunda, ariko ndabona uriya mugore azakuroga, ntabwo byoroshye, azakuroga." Ati: "Jya witonda, wigengesere." Umugore koko yaje kugisha inama mugenzi we ku ruhande, ati: "Niko rwose, uzi ko umugabo neza neza atakinyitaho? Uzi ko yita ku mukozi, agiye no kumubyarira?" Undi ati: "Hangane, shikama, ntuzave muri ruriya rugo. Urumva imitungo izaba iyawe, uriya mwana bazamuha mikeya, kandi ubishoboye wajya no mu bapfumu ukangaza uriya mukobwa. Nabyara rwose bizaba ikibazo gikomeye ukuntu, ariko atabyaye wasanga nyine wenda bigenze neza." Ati: "Jya mu bapfumu, umukobwa ntazabyare, koresha uko ushoboye." Barakwereka uwo mugore yatangiye gupanga kugira ngo uriya mukobwa ntazabyare umwana. Ese azabishobora? Cyangwa umukecuru nawe yaje ahangaha, aza kuganira n'umukwe we. Ni umukwe nyine ubu ngubu, urumva nyine nubwo batarasezerana nyine, ariko nyine azakwa nyuma. Baramumutije, nubwo ari umukire cyangwa umumiliyoneri nyine, ariko nta nkwano aratanga. Umugabo ati: "Umukecuru rwose, umwana namara kubyara, ngewe nzamusaba mukwe, mukorere ubukwe, hanyuma nyine tubane, uriya tuzatandukana." Ese ubone ko atabyara? Umugore utabyara si uko, ubundi byagenda gute? Hati: "Cyangwa nyine mubishaka, wenda nzamushyira ku ruhande, mwiteho nk'umugore wanjye wa kabiri, hari ikibazo se?" Umukecuru ati: "Rero oya, ntabwo nabyemera. Ndifuza ko umwana wanjye yaba umugore wa mbere, ahubwo uriya nyine azagenda ajye gukodesha. None se umwana wanjye nyine si we ugiye kukubyarira se? Ahubwo nyine uzabikore vuba, kubera ko ngewe mfite ubwoba, umugore wawe ashobora kuroga umwana wanjye. Ni ukuri yamuroga, buriya afite ishyari ryinshi cyane n'agahinda gakomeye." Umuntu utarabyaye aba ari n'umugome. Wumve bakomeje kuvuga umugore, kumbi nawe buri kanya aba ari kumviriza. Ageze ahangaha asanzwe ari kumuvuga uburyo uyu mugabo ngo agomba gusohora uyu mugore, hanyuma akarongora uriya mukozi, akaba ari we uba umugore wa mbere. Umugabo ati: "Ntacyo, nzabikora, ariko nyine umwana agiye kubyara, sinzi ko byakora none ahangaha, ariko byanze bikunze nyine uriya mukobwa wawe nyine agomba gusimbura uriya mugore utabyara." Urebe uwo mugore ku ruhande ari kugenda inkuru zose azita mu gutwi. Mama ati: "Iyi nibyo, uriya azasohoke wenda umwiteho hanze cyangwa se umukodeshereze, ariko urumva nyine umwana wanjye agiye kubyara kandi aracyari mutoya, akeneye kwitabwaho kandi nyine akeneye n'amahoro. Rero uriya mugore ugire vuba ave muri iyi nzu agende rwose, hanyuma umwana wanjye azabyare nyine atekanye." Uwo mugore ngo: "Mugize ngo iki? Mugize ngo iki? Niko mukecuru, ugize ngo iki?" Yabaye nka data. Mukecuru ati: "None mvuze ngo iki? Navuga ko nyine umwana wanjye agiye kubyara, hanyuma nyine tuzamugemurira agasombe n'agatoki." Mukecuru yatangiye kujijisha ibiganiro, ahita abihindura, ariko umugore yabyumvise byose ku murongo. Ati: "Niko mukecuru, uzi ko nawe uri umugome? Uzi ko uri umurozi? Mwaje ahangaha mugamije kunsenyera ngo nibanyirukane, umwana wagume muri uru rugo. Ntaho nzava kandi abizi, Imana izandengera." Umukecuru ati: "Rwose wanyumvishe nabi, ntabwo aribyo navugaga." Umugore ati: "Imana izandengera, Imana irahari." Ese uriya mukobwa arabyara, ntabyara? Arabyara umwana muzima, cyangwa ese namara kubyara bizagenda gute? Ese koko uyu mugabo azasohora umugore w'isezerano, agumisha umukozi mu rugo? Umuryango ufite ikigeragezo gikomeye cyane. Ese kizakemuka gute? Ese uyu mugabo azabyitwaramo gute? Filime yacu irakomeje. Nkwibutsa ko uri kumwe nanjye Papa Romanti nk'ibisanzwe. Umugore amaze kumva byose uko byagenze, yabuze intege, yumva mu nda haramuriye, yumva umugongo uracitse, yumva amaguru aratitira, umutwe uramurya, amaboko arajegera, ubwonko bwose buhinda umuriro. Aramanuka yitonze, hafi kwikubita hasi. Mukecuru ati: "Rwose wanyumvishe nabi." Ariko umugore byose yabyumvishe. Yavuye aho ngaho agenda yirukanka agana mu cyumba. Umugore arababaye, afite agahinda. Ibaze nawe ari wowe uri uyu mugore, ese wakora iki? Wabyitwaramo gute koko? Umugabo ati: "Mukecuru, buretse gatoya ndaje, reka ndebe aho agenda." Abona arakaye cyane, adakora ibara, ashobora no kwiyahura buriya. Umugabo arangije aramukurikira, ati: "Chérie, chérie, chérie, garuka hano." Umukecuru ati: "Ariko noneho n'umugore yasaze." Ati: "Uriya mugore ubundi aruzuye, ni muzima? Ubundi yavuye aha ngaha akagenda ni mukecuru?" Yewe data we! Wa mugore rero yaje yerekeza mu cyumba cy'umukozi, wagira ngo yari aje kumugirira nabi. Ahageze yasanze umukozi yikubise hasi, ameze nk'umuntu uri muri koma. Agira gutya akuyeho ikanzu, asanga umukozi ari kuva amaraso cyane, amaraso menshi, kandi aratwite, yari hafi kwibaruka. Yikubise hasi avuye ku gitanda, ubanza yagushije inda. Ese umwana ni muzima? Ese umukozi ni muzima? Ese ni iki cyabaye? Ni iki cyamubayeho? Umugabo nawe arangije yaje ahangaha, asanga umukozi ari hasi. Ati: "Yewe data we, ni ibiki bijya mbere ahangaha? Yabaye iki?" Umugore ati: "Simbizi, baje kumukomanga." Ati: "Niko, niko, uri muzima? Uranyumva?" Reka da, umukozi ari muri koma, baramufashe kugira ngo bamujyane kwa muganga. Shishi itabona. Ese umukozi niki kibaye? Ninde umukubise hasi? Ese ni indwara? Ni stress? Ese umugore niwe ubikoze? Umugabo arangije nta kindi yakoze, ati: "Tujye kwa muganga twihuta." Umugore ati: "Tugende." Nuko bamuteruye, ni umukobwa, arakuriwe, ni umukozi wo mu rugo. Umugabo nuko yamutwaye kwa muganga. Ese bizaherera hehe? Ese bizasoza gute? Feri ya mbere twageze kwa muganga, bategereje igisubizo cya muganga, ariko batangiye gutongana. Ati: "Wa mugore we, wasanga rwose byose ubiri inyuma." Umugore ati: "Urambeshyera cyane, ntabwo mbiri inyuma, urambeshyera wa mugabo we, n'ubundi uranyanga." Ese umukozi yabaye iki? Ese azakira, ntazakira? Ese azabyara, ntazabyara? Filime yacu ni uko igenze. Ni igice cya kabiri, ku munsi w'ejo ni igice cya gatatu. Ntuzabure cyangwa se ngo ukererwe. Ndabakunda cyane. Wari kumwe nanjye, Papa Romantique. Hasta la vista, ciao, God bless you. On me. And I'll be leaving soon. I'll be headed north, though I don't know where. I don't.